Ni mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Muhima mu kagari ka Kabeza mu mudugudu w'Ikaze nibwo bamwe mu baturage batuye muri aka gace babyutse batabariza umwana w'imyaka 4 wakubitwaga na mukase witwa Violeta nkuko aba baturage babidutangarizaga. Ya mukubise ijoro ryose hari nka sangahera hari nka saa 3 n'igice bigeza nka saa 5. Akimukubita. Noneho genda byuka ku muturanya w'umwana ukunda kuzera ndavuga sengine niwe bari gukubita. Ndagenda nsanga siwe. Nkati inyuma ndahabura kuko ni mu gikari cy'uno musaza. Ubwo rero naho ngaho ya mukubise nani ubwo ari ubwa mbere arerutse kumukubita mu rukerera burimo buke nahabuze nahashatse ndahabura numvaga umva ngenuye munsi ya ariko ntanziri hari gerayo ntanziri hari gerayo uvuye wacu ariko uyu munsi wa none niba hari kivugirwa uyu mwana ne mu muvugire ni mu muvugire rwose ziriya sinkoni wakubita umwana uri ya ni igitamba mbuga rwose iyi leta yacu ndayemera ndanayikunda pe kuko niba ufata igisambo kibye ukagifata ukakibona mu maboko yawe uyu muntu wakubise uyu mwana wagomba kubona nta kindi narenzaho njye w'umushije mama w'uyu mwana yaraje aje ajya kureba umwana ahantu aba ajyana n'abana b'umuturanyi we bita mama Jeye aramubwira ati genda ujya kwiyogoshesha ubanguke mukasa kimenya yuko umwana nyina yaje yajyanye n'abandi bana ajya ahita ajya kumukuraho yagiye kwiyogoshesha nabi cyane umwana n'amafaranga bayasigaye tukira ahangaha aba baturage bakaba bahise bajya gushaka se w'uyu mwana ari we Bizimana Imabure maze avuga yuko ibyo kuba umwana we yakubitwaga na mukase ari ibisanzwe ndetse agaragaza ko nta n'icyo yabikoraho wenda niko mbibonye uyu munsi gusa kuko byagenze ejo nari ndi mu kazi umwana musiga mu rugo kuko ngiye akenshi n'ibyo mwitaho n'ibyo wirwana nawe urano umwana bansigiye nyina twaratandukanye cyangwa tumanyije tutandukanye nishakiye undi mugore ngiye sinabaho na mugore mfite ubwo uwo mugore rero aburumba mubere mu kazi umwana namusize mu rugo ejo kuko iyo mbanje mu kazi nawe ajya mu kazi niwe utaha nyuma yanjye ngiye naha mbere njye wita ku mwana rero urabyumva mwase wo mwana ubwo ndi mu kazi nta hasasita nzo kureba umwana ko yaba yariye kuko nzi ko ya madamu wanjye ari mu rugo nago umwana akunda ko ari mu rugo yanga kwinjira mu gusinzi ikibazo cya gihari oya anyisanzura nka se uko umunsi cyane uko bwira nuko umwana ngeze saa sita mu rugo nsanga naraza n'uso umwana va mu gitondo nawe akagenda kandi nasize umuntu mu rugo nyine na mahirwe na nisize umuntu mu rugo nabona none musize mukingiranye n'ingufuri wenda mvuga ngo umwana yazerere yasanze ari ingufuri ndabyihorera nsubira mu kazi ndarya nari yari ko nduva ko nago ari umwana atarage vuba subira mu kazi ndataha nimugoroba saa moya nibwo nageze mu rugo nsanga umwana kuva mu gitondo ntaragera mu rugo ubwo ariko madamu wanjye akavuga ko yamubonye ku muhanda arimo gusabiriza ji aramuhamagara umwana yongera ariruka arigendera yanga ko mwitaba yego mu baturanyi be baravuga ko nubundi yarasanzwe amukuri kandi bakagaragaza ko nubundi ari wova ku kazi hakiri kare wajya kubona biriya bikomere afite yego ibikomere byo biriya bikomere ni by'uyu munsi ni by'iri joro ubundi nta bindi bikomere yari afite yamukubitaga bisanzwe nk'akanyafu nk'umuntu umwana wakosheje ariko nta bindi bikomere usibye by'uyu munsi gusa byabaye amaherezo urabona araya urabona uyu mwana mugore atari kwica umwana amaherezo rero kuko umwana n'ubundi mama we ni umwana umwe nabundi ntabwo yarakure ko yamureresha kuri mukasi ndende abizi kwerwa na mukasi ko babimeze papa rwose nta kintu nabashije kuba nabikora nabibonye nimugoroba ibira nibwo byabaye by'indenga kamere gusa ubundi ntabwo yari bisanzwe yamukubitaga bisanzwe kanyafu bikarangira ubwo urumva iki cyakurikiye nambwa nsiye mijinya yawe ubwo simbizi njyana nabuze ikintu nakora kuko nabibonye ninjoro nagiye kintu nakubirenza gusa byambabaye icyo nasaba ubuyobozi ni uko uyu mwana nyina umubyara nyirizina yego niko ni ubufasha bwanjye cyangwa se ni ubusabe bwanjye ni umwana umwe yamufata akaba amurera yakamuma afite imyaka 7 akimara gutangaza ibingibi aba baturage bakaba bahise bagaragaza ko n'ubundi yarasanzwe akubitwa n'uyu mukase uyu mugabo amuhagarikiye ndetse bakagaragaza ko akagombye kubagira igikorwa n'inzego z'ubuyobozi ngo kuko ntihatagira igikorwa uyu mwana azagwa muri uru rugo isarabizi njye arabizi n'abaturanyi banjye twebwe turabizi neza ko papa wabizi kuko n'ejo bamukubita yari kumwe na se
umuturanyi wanje hamagaranye numubyara amahamagara cyangwa nimero nagiriho rero turabizi twebwe turabizi yuko amukubita bari kumwe nubwo nabari kumukubita busabira nuko ari byo muba mubona bigaragara baba bameze nko mutsikamira kana ka kari kwana kana kameze nka kabwo ngo mama yiwe ngo ndapfuye twebwe tubona twagezeho tuvuga ngo twebwe tukene butaragurira mwana ari umugabo duturanye bita kigingi yari yavuze na kashaka kubatanga kandi nje ubwanje ni nje utabarije ni nanjye wagiye kureba uyu ushinzwe imibereho myiza turanije turagenda tumushyira umuyobozi ubwo rero rwose uriya mwana bamuvugira niba ari na nyina bwita akaza akamufata akaza akamujyana kuko n'ubundi gupfa bwarangije no gupfa twebwe turashaka ko bahiguriye uriya mugore bakareyo bajyana na papa we abidufashe kuko kamukubita hari twebwe turabifite ko tukiboneka turagifite cyanjye ndabona ntacyo aho amasaha agera hasi ubu ntiyabimenye ubu ntiyagiye baranabumuraza uriya mwana niyaje ukamuha ibiryo ibiryo umugaburiye iyo umugaburiye iwabo yagezeyo aramubwira ngo n'ubundi arangije kurya bakaryama we nibamugaburira nase nibamufate rero nene wahubwa ikibazo twebwe dufite n'abamukurikirana mukuri cyane kuko bira nibyo n'imana ashatse kubigaragaza ngo inyuma biboneke imbere bwo yarangiritse kuko baranamukandagira agahonyora bamukandagirira inyuma mudufashe nimunamujyana mukishe mu cyuma kuko yarangije kwangirika bihambuye ni mu gihe twakubutse muri aka gace Bizimana Emmanuel amaze gutabwa muri yombi n'aba baturage bamujyanye ku rwego rw'ubugenzacyari busitasiyo ya Muhima ndetse n'uyu mugore we Violeta akaba yaragikomeje gushakishwa ngo dore ko asanzwe akora akazi ko kumesa mu mutwe mu mujyi wa Kigali abantu Remi Ngabo nziza BTV mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Muhima Uva mu kigurugu ni mu murenge wa Nkungu kagana kuri stade ya Rusizi yarizwe nka kamarampaka n'urugendo Jean Bosco Mutesa yakoze mu gihe cya Jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 ahunga bamuhigaga Mutesa avuga ko yageze kuri Paruwasi Katedrali ya Cyangugu wari prefecture ya Cyangugu ababwira ko bari guteza umwanda kuri katedrali abategeka ko bajya muri stade ya Rusizi bakihagira ngo batangiye kujya bakuramo umwe kuri umwe cyakora ngo baje gufata icyemezo na bagenzi be mu ijoro basohoka muri stade bahungiye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ibintu bitaje kubahira ngo basanze bategeye mu nzira ahitwa kuri shite baraswa abandi baratemagurwa ariho na Mutesa yatemewe maze bamuta mu musarani bazi ko yapfuye gusa ngo yaje guhamagara bagenzi bamukuramo ajya kuvurwa n'abakuru wa ruje bimuviramo no kurwara indwara ya macinya ariko nari mfite bene mama twavukanaga turi 10 na papa na mama muri abo bantu nkubwiye ni njye warukutse njye nyine bose barabishe bitangira twese ari abahutu ari n'abatutsi twajyaga twishamwe mu ishyamba kuko nabo ntibari bazi ikintu kigiye kuba twihishaga bavugaga ko turi kwihisha inyenzi inkotanyi mbo noneho twese tukajya mu gikundi kimwe mu iki gishyamba muri kureba hano hakurya noneho icyo gihe Habyarimana apfuye nibwo baje kwisobanura avuga ati bisha Habyarimana kandi Habyarimana yishwe n'abatutsi ubwo rero ni uguhorera Habyarimana tusanga abandi hamwe turagenda tugeze ku ruganda hari rw'icyayi dritera tugarura ngo twe kwanduza icyayi kiwe tugezeyo rero akaga twahuye nako prefa kitubona e bagamba iki bagamba igerekeza kugira turavuga ati turashije ahangaha tuza gukingura igipanga ari nijoro turavuga ati twomuke tujye hehe Kongo tugeze haruguru ya shite dusanga badutanze imbere baratugarura bazamura barasabana icyo gihe barasha abantu barenga ku 300 mbo ubwo njyewe baramfasha abantu kugumya mu musarani wa ruhari bankubise ikintu agira ngo napfuye sunika gutya nikubita mu musarani mbo nikubise mu musarani bagira ngo napfuye nyuma yaho nza guhamagara bagenzi banjye barankurura ako kanya kubitewe nuko nivuguse mu cyo gisarani ese ndwara macinya banjyana kuri katedrali kuri pastorali baramvuye ndakira uruwa ruje yanjyanye noneho bamaze gusa nk'ubo toya agatege barongera bangarura muri stade ubwo tuza kuzamukana n'abandi tugeze hano twaharaye rimwe bene wacu bazanye urutonde ruha abantu 12 bagomba kwicwa nge nayo nimero ya 9 mwaje hano gute mwasanwe nande byageze ubugwe havuzwe ijambo kugira ngo muze hano nyarushishi bo n'ubundi prefe ngo ntituzamuke dusubire inyarushishi ngo niho hagari ngo hano tumaze kuhateza umwanda
uwo mutiza avuga ko yunze n'abamuhemukiye ku buryo amaze gushyingira muri iyi miryango abakobwa bagera kuri batanu nk'ikimenyetso cy'umwe n'ubwiyunge uretse kwiyemura ibikomere byo ku mutima buno ku mubiri ngo yiteje imbere bayeho neza turatekanye tubana nabo turashyingirana turasangira nkanjye ubwanjye maze kubashyingira batanu n'ubwiyunge burahari nk'ubu ngubu bw'ubumwe n'ubwiyunge buhari bafasha abantu bacitse ku icumu bafata nabishe basabye imbabazi dukora itsinda n'ubundi ndibereye perezida wabo nkotanye ntacyo tutazishima uko twari dutashye tumeze iyo batadufata mu mugongo twari gushira ariko abana barize baratuvuje turavurwa baratwubakira usibye ko inzu zishaje nabwo bakaba baratubwiye ngo nidukore urutonde turenze inzu zishaje bongere badufashe kandi nabyo turabishima bazadufasha kuko nta kintu bajya batubeshye umugambi batugire wose ujyubaho igipimo cy'umwe n'ubwiyunge muri 2021 cyakozwe n'iyahoze ari komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge cyagaragaje ko ubwiyunge bushyigikiwe kandi buzamurwa n'inkingi zirimo gusobanukirwa amateka y'igihugu no gutekereza ahazaza h'u Rwanda kwiyumva mu bunyarwanda icyizere n'uruhare rw'abaturage mu miyoborere umutekano imibereho myiza ubutabera ndetse n'imibanire ibyavuye muri ubu bushakashatsi bwo mu 2021 bwerekana intambwe ishimishije y'ubwiyunge bumaze kugeraho mu Rwanda aho iyi ntambwe igeze kuri 94.7% ivuye kuri 92.5% mu mwaka wa 2015 mu gihe mu mwaka wa 2010 bwari buri kuri 82.3% Akimana Ernest BTN TV inkungu mu karere ka Rusizi.